Rimwe, kabiri, gatatu. Mama yangu, game over. Ko twababaye nyine shabura, ndabyanga. Hasi mwanzanye mu mikino, njyewe ubu ndi mu mukino, njyewe ikibazo. Ruswa, Regis arya nk'inzihi. Mbese ubu uyu muntu ni ukurya ni igitega, ariko siko woreba ni uko. Ariko Regi. Regis, wakoze uvuga ngo ivuga ifu. Regis. Nturebe rero uyu nguyu uko unagana, uyu yatsinda Ndimbati. Oya, ntabwo. Uyu afitanye abinji mu nda kandi Ndimbati we ntayirimo. Rekeraho, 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 rekeraho gahaga. Bene Regis we arayimaze. Nakirundiye, ni ukuri kw'Imana. Uzikujugunya. Se Regis. Ahubwo se amagufa ari hehe? Se Regis, ni amahoro yari arimo. Mwe muretse. Okay, sasa uno mukino tugiye gutangira, mwabibonye ko ni umukino w'ifi. Ni ya fi muri kubona, ifi idashoboka cyane, ifi 40,000 n'ibitoki na salade. Urumva ko ni ikintu kinini. Uyu mukino rero tuwukina nka famille, ariko mu kurya ubuvandimwe n'amaraso bivamo, hakabaho kwigaragaza no guhangana. So nk'uko ubushize uwatsinze twaramubonye, twaramwibagiwe, tugarutse bushyashya kugira ngo tugaragaze itandukaniro. Aha twatangira noneho ubu ngubu mukatubarira. Twagiye, rimwe, kabiri, gatatu. Yesu we! Arayimaze. Oya, nta kintu ariye Yesu. Icyiza ni uko Nicyo cyiza cyawe. ni uko uriye igituba. Twagiye, ducungiye, ducungiye. Rimwe, kabiri, gatatu. Rekeraho, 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 rekeraho gahaga. Bene Regis we arayimaze. Nakirundiye, ni ukuri kw'Imana. Uzikujugunya. Se Regis. Ahubwo se amagufa ari hehe? Se Regis, ni amahoro yari arimo. Mwe muretse, mwe muretse. Umuntu usiko ari kurya Umva. nk'inzihi. Oya, ndi kuba nareba. Ubanze murebesha kwa mizi gufa, ugasanga tujya mu bitaro. Dushobora kuba turi mu bintu nk'ibi, umuntu agahita nta gufa amize. Yesu we! Yesu we, Regis. Ariko mwana, ukuri kw'Imana. Regis, biriya bintu. Ari igufa uyu muntu, ari amahwa, bishobora kuba. Umva, batubarire, batubarire. Ngaho tubarire. Bongere. Regis, turajya kwa muganga nyamara. Mutubarire, mutubarire. Ye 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 ye! Deje, nta kibazo. Amagufa nayo turayamenya, ntugire ikibazo. Rimwe, kabiri, gatatu. Oya. Bikora tutiteguye, ushobora Uri kuba Bari kubanza kuruhuka. Ushobora kuba ari rani twagiye. Rimwe, kabiri, gatatu. Tugendere rimwe nawe. Twagiye. Ubwo turabijya hehe noneho? Oya, hano. Rimwe, Turakomeza. kabiri, gatatu. Ntajyanye nkijyana ukwanjye koko. Hasigara umwe. Rimwe, kabiri, gatatu. Arayimaze noneho, aberekera hano. Akoresha intambi. Koko watubabariye, Regis yatubabariye ko Washyizemo imiyaga we, ukajya we. Igitoki. Mbese ko ari igifi, kurya ifi gutya? Nta nubwo ari igitoki. Oya Ndetse ntiwongere kurya ifi gutya. N'umukino. Regis. Oya, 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 kuri ukabarageza gutya. Zamurira fanta hejuru. Oya, reka dukine. Oya. Pfundure. Kujya zitaza n'ubundi nazeje gusanga ibintu byo kunywa ari byo byanjye. Reka mbabwire, ibi bintu birimo ikimenyane. Ngaho. Ibi bintu ni ikimenyane, gerageza. Twagiye, twagiye. Rimwe, kabiri, gatatu. Samu, uzi ko ehe uzi ko bimaze. Penaliti zigaruke. N'amahoro yamize. Cyo kuza, uyu muntu ariye gute ku buryo N'amahoro yamize. Umutwe w'ifu urabuze, umutwe w'ifu ubuze mu gutangira. Nuko murakoze. Ahubwo iki gitoki. Batubarire. Uyu mukino uburinganire burashize, nakubeshye. Ubu kandi ari mwe mwenyine muri kurya, reba muri Ntabwo turi murayimaze. burye. Turi gufomboza. Nimubare bidahora, nimubare bidahora. Abagore turi Nimubare. Nimubare bidahora. Abagabo baradukoranye. Twagiye, turatangire. Rimwe, kabiri, gatatu. Twese twari turi hejuru. Oya, njyewe tumanuke. Yewe, bagenzi bawe, twese se ntitwari turi hejuru? Wowe uri kwireba. Wowe uri kwireba aho, ntureba hasi. Gutinda hejuru kugira turebe wa Ndireba nyine, ndikunda. Oya. Mbarebe mwebwe. Twagiye. Rimwe, kabiri, gatatu. Hari abantu batari burye, nabibonye, hari abantu batari Ahubwo burye. wowe umanutse umanika ibiki? Hari abantu Wowe se umanitse umanika ibiki? Twagiye. Rimwe, kabiri, gatatu. Ariko muri mu biki buno ubu ngubu? Wowe se uri mu biki? Urasize rero. Rimwe, kabiri, gatatu. Muri kujya he? Muri no gukora hasi. Kujya ariko. Muri ko muri gukoza mukageza, ahubwo murarya iki kandi Rimwe, mwamaze? kabiri, gatatu. Ako wangu noneho. Ari kwigira hasi, hejuru hari abantu benshi, nakubeshye. Rimwe, kabiri, gatatu. Ariko rero murimo murahangana. Ngaho. Nta buringanire burimo. Irabahorana. Rimwe, kabiri, gatatu. N'uyu. Uyu nguyu yaje nyuma, abanyezamu yaza nyuma. Oya, Abanyezamu yaza nyuma. turebe niba nta muri gutuye. Ahubwo sa waretse. Utirisha. Abanyezamu yaza nyuma. Reka tubyumvikane. Ibintu byo kumfata. Zamuka ake kandi. Utirisha Dusangiye. arajya ahita anywa amazi, ntiyongere kugira gute, asimbuke umukino umwe. Oya, Utirisha gute? Niba ugenda nyuma Ugenda nyuma. Aje nyuma aranira. Oya nyine azajya ahita anywa amazi Yego. ategereza iminota mikeya. Yego. Rimwe, kabiri, gatatu. Twagiye. Ariko ubwo umanitse ujya hehe wowe? Wowe se wajyaga? Dukomeze. Rimwe, kabiri, gatatu. Zirugumira hasi. Rimwe, kabiri, gatatu. Rimwe, kabiri, gatatu. Rekeraho, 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 rekeraho. Twahageze sani. Hano iyo wahageze Iyo uhita ushyira twahageze, iyo twahageze urarikira. hasi. Iyo bakubwira ngo twahageze, Ariko n'ibyo ufite mu ntoki uhita ubishyira hasi. Ino fi ikibuno kirashize, ubu tugeze ku mutwe. Iyo bavuze ngo twaje, Ikibuno gishize mu buryo n'ibyo butumvikana. ufite mu ntoki ubisubiza hasi. Twagiye. Rimwe, kabiri, gatatu. Rimwe, kabiri, gatatu. Aha. Mwave, twari kujya hejuru, cunga neza. Rimwe, kabiri, gatatu. Rimwe, kabiri, gatatu. Wajya bagenzi bawe hejuru muri kumbaza. Rimwe, kabiri, gatatu. Ariko se mwa Rimwe, kabiri, gatatu. Wiruke. Twagarutse, twagarutse. Twagarutse, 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 twagarutse. Kuki ubiriye? Birashize, oya mure. Ndabifite byari. Byari. Ndabifite mu ntoki kesa bifite. Ngaho, ngaho. Mwamugezeho. Twagiye, twagiye. Ariko nanjye Amahwa ntabwo akujombye. Ndabwiriwe none. Susi ko nararitse si ubwo. Hari ikintu nariye, hari ikintu Reka muba muri nkubwire. hari ikintu nariye, sawa. Ngaho. Aya magufa ariko Wagira hari Rimwe, kabiri, gatatu. Twagarutse, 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 habe habe, rekera, rekera, rekera. Karekere Yesu we, uzwi isi ishira. Ahubwo noneho hari jisi umenya ari Sekabaka, uzi ko afata agafata mu rubavu ahantu hose. Akoresha uri shaka uri kurya None se udufi wowe kurimo duto. kurya kandi utatsinze? Njyewe se nariye? Reje. Oya pe. Utangiye Amasazi kwirwaniramo. turayirukana. Twagiye. Murimo kwirukana amasazi. Mwaretse nkanywa amazi bazi. Oya. Waje utsindatsindiye. Yatsindiriye. Nayatsindire. Nayanywa ahita ava mu mukino, asimbuka umukino. Ndasimbuka umukino. Ubu Bavuze ko unyweye amazi usimbuka. Tubarire, tubarire. Usigaye tubarebe na Ntabwo uri uriya bukine uyu mutwe nguyu. sha. Ntabwo ngukina. Rimwe, kabiri, gatatu. Bose bose baraneza, baraneza. Twagiye, ndagira ngo isoze nzirukane mana. Oya reje, turakuzi. Twagiye. Rimwe, kabiri, gatatu. Aha niruke mwese. Ahubwo se wowe uraba wariye? Garuka. Yesu. Subiza hano. Subiza hano. Subiza hariya, subiza hariya, ibyawe nibyo wamize. Nibyo wamize. Subiza hariya. Garuka, garuka, garuka. Ariko iriya salade noneho niyo ngiye kuyora. Twagiye, twagiye, twagiye. Twagiye. Uretse ndagira isoze nzirukane, mubare vuba vuba zitaraza. Isazi nazo turazi. Twagiye. Rimwe, Twagiye. kabiri, twagiye. Rimwe, kabiri, gatatu. Yesu. Reji, uzi ko batari kugera mu modoka? Hakoresha. Ntabwo bageze. Ntabwo bagezeyo. Oya reje. Reje si. Uyu nguyu n'uyu ntabwo bigeze bagerayo. Oya. Nanjye sinagezeyo. None se si ngombwa kugira ngo Oya, tugomba kugera ku modoka wanjye. Twese se none se? Abantu bari kugarukira mu nzira. Twagiye. Twagiye. Rimwe, kabiri, gatatu. Ave. Oya, Oya, zarajya. hari uwundi. Namanukanye nguyu. Namanukanye. Nanjye. Jya ubanza urebe muri Twaye bagenzi bawe. munyaruzi. Rimwe, kabiri, gatatu. Ariko iyo ugenda hasi. Yegere hasi shana hari hejuru. Rimwe, kabiri, gatatu. Yego. Namba nawe ariye. Wese ko Nangwa nawe uri hagati. Ibitoki ko bimaze. Umwana atsinda ryari we? Ibitoki ko bimaze. Twagiye. Kanyinisha imoso. Rimwe, kabiri, gatatu. Mugende. Rekera, rekera. Aya magufa akwita. Aya magufa utayamira. Wa mutsinda. Twagira ngo ntabwo nibwo bwa mbere uriye isamake wowe. Uribuka kuri umukobwa. Nyine mumbarize. Ese murazabona umugabo Umukobwa we. se mukabyara mwe. Niko yo mukobwa. Mwewe. Aya magufa ntabwo. Uri umukobwa ubyibushye. Bata, ayo ni amashyari bihorera. Ndagiye ahubwo murebe. Amashyari ni mu Reba no mu gatuza Arazika wakagaburiye. mujye murya mwitwa muri Yesu we. abakobwa. Rimwe, kabiri, gatatu. Uretse bongera ubarebare neza. Rimwe, kabiri, gatatu. Oya sha byihorere, byihorere mu biki? Rimwe, kabiri, gatatu. Aha mwirukane mwese. Murasanga umutwe mumazeho. Ngayetse. Hako mana abantu bafite iminwa. Noneho kuri iyi nshuro. Hako se aba bantu bafite iminwa bwoko ki? Bafite noneho ibintu bari Twagiye, twagiye. Twagiye. Rimwe, kabiri, gatatu. Yo ntabwo Mugende nari mwese mwese. Ntabwo yari yagera. Urabona atari yagera. Rimwe, kabiri, gatatu. Yesu. Kutari Nari gutsinda. nakinnye ariko. Twagiye. Oya. Rimwe, twagiye. Rimwe, kabiri, gatatu. Ako wowe warangiza ngo turaziranye. Rimwe, kabiri, gatatu. Sawa wamanuye. Rimwe, kabiri, gatatu. Oya turi kumwe. Muri Muri kumwe. Rimwe, kabiri, gatatu. Turi kumwe. Rimwe, kabiri, gatatu. Turi kumwe. Mugende mwese. Yesu we. Hasi umwanzanye mu mikino njyewe ubu ndi mu mukino. Regis arabimaze. Njyewe ikibazo. Ruswa regisi arya nk'inzihi. Mwese ubu uyu muntu ni ukurya ni igitega ariko sikongera tuworeba nuko. Ariko Regi. Reji, Reji wavuze uvuga ngo ifu. Vuga ifu. Reji vuga. Vuga ifu Regi. Reji vuga ngo ifu. Vuga ifu. Vuga ifu. Njyewe ikibazo Vuga ifu Reji. ubundi biri kujya he? Reji vuga ifu. Ntabwo yabishobora. Oya vuga ifu. Vuga ifu. Ako wagira gutya Yego. byagenda bite? Mureke tubirye tudakinnye. Kuko nabibonye Oya. ndihombe. Twagiye, twagiye, twagiye. Rimwe, kabiri, gatatu. Ni njyewe. Amanitse nyuma. Amanitse nyuma. Yamanutse. Amanitse nyuma Samu. Ibintu urimo urabizi. Rimwe, kabiri, gatatu. Rimwe, kabiri, gatatu. Rimwe, kabiri, gatatu. Ntagiye hejuru ariko. Rimwe, kabiri, gatatu. Samu garuka. Twagarutse, twagarutse, twagarutse. Twagarutse vayo, vayo. Vayo. Ngo yari ataragera. Uri. Nagenda ku uyu mukino ntawe ukina. Penalty. Ntabwo umukino urimo. Do anawera amazi Amazi penalty. arayemera. Ngo mugiye wari utakinnye. Penalty. Twagiye. Rimwe, kabiri, gatatu. Aha mwirukanka. Murasanga nyimaze pe. Twagarutse. Haza twagarutse bitanakwica. Rekera. Yamaye nka data. Salade. Twagiye. Twagiye. Rimwe, kabiri, gatatu. Muri babiri sha. Rimwe, kabiri, gatatu. Shaka kwihuta ariko. Rimwe, kabiri, gatatu. Aratirishije. Uragorana. Uraza kugona abibonye. Rimwe, kabiri, gatatu. Uyu nguyu uraza uyu nguyu uragorana. Hakuna manika ibiki wowe. Kuko nta kintu kiri busigare. Nta kintu na kimwe. Rimwe, kabiri, gatatu. Nta kintu kiri busigare nabibonye. Rimwe, kabiri, gatatu. Biragorana. Rimwe, kabiri, gatatu. Reji waramuzamuye. Uzamuye nyuma ahubwo. Oya Reji uzamuriye iki Twagiye. kore ngere wari wongeye. Yewe ndi no kuruha njyewe akaboko. Twagiye. Rimwe, kabiri, gatatu. Mugende. Umukobwa turasanga bimaze. Noneho za fi zose mana. Twagarutse. Uyu mukobwa ntabwo Go go go. Vuga ngo ifi. Vuga ngo ifi. Vuga ifi. Reba noneho reba utunwa twe nuko arasunika ukayoberwa aho bigiye kubera. Vuga ngo ifi. Vuga ngo ifi. Oya wive imbere ya kamera. Vuga ngo ifi. Ifi. Mutubwire muri commentaire. Oya, afite utunwa duto ariko arasunika ukabibura. Vuga ngo ifi. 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 Arabivuze. Ahabwa. Ngaho twagiye. Ubu urashaka gutsinda nanone? Twagiye, twagiye. Wabanje ukaruhuka. Nyarutsa. Twabagiye muri N'ubundi aratsinda. Wabanje ukaruhuka. Rimwe, kabiri, gatatu. Wabanje ukaruhuka, bebe. Rimwe, kabiri, gatatu. Turi gukora ibintu bisa inshuro 3. Rimwe, kabiri, gatatu. Ko mutari guhindura, bamwe muhindure mujye no hejuru namwe. Rimwe, kabiri, gatatu. Ubundi bugiye bure. Mwirukanka. Twagarutse hano, twagarutse, twagarutse. Yewe we, nta kintu abonye amadesi. None se turaguhaye? Avuye mu mukino. Uraruhutse. Mugarukiye hafi, ntabwo mugezeyo. Rimwe, kabiri, gatatu. Isha, uratinze, aratinze. Twagiye. Rimwe, kabiri, gatatu. Oya, Samu. Eh, Samu, uretse wese we. Muri babiri. Muri babiri, siko mbyibutse. Ubu wari ugiye he? Wari ugiye he muri? Samu yaratwaye. Twari babiri se? Bari babiri, ahubwo ninjye tujyanye. Mujyanyeyo na Regis. Rimwe, kabiri, gatatu. Ubusa nabwo turi babiri ra. Yesu we! Samu, uretse Samu. Samu arabimaze. Yesu! Twagiye. Rimwe, kabiri, gatatu. Mwese mugende. Mbega umukobwa, usanga bibaze. Arabimaze, arabimaze, niba yampaye inka zawe. Mbega umukobwa ye! Uko bimeze. Bimeze bite? Mutere penaliti. Uyu mwana n'aba yambaye ikanzu y'ubukwe nabyo azabikora. Mutere penaliti. No mu ikanzu y'ubukwe uzabikora. Azayirya wenyine. Rimwe, kabiri, gatatu. Mwagendera imwe sha. Rimwe, kabiri, gatatu. Akoresha ubwo uramanika mu bicyuho. Rimwe, kabiri, gatatu. Oya, oya, turi kumwe na Oya! Cyane. Foromina. Turi kugenda. Jya uruhande rumwe niwongera Jya gutinda ubanza urahita urebe. uvamo. Ni wowe ubikoze. Twagiye. Rimwe, kabiri, gatatu. Aha mwirukanka, usanga agasalade nk'amaze nk'agakoko. Muvagamo, muvagamo. Uretse. Sha, uyu we nibashaka babimuha birya byose ndabona. N'ibintu tuboga twonyine. Hakuse Kanyenyeri inyuma. bya bitunguru birimo. Gutsindwa bimaze kugaragara. Bimazemo. Reka tubisatagure kugira bitaza kungora mbikuramo amagufwa. Ewe, usatagura iki ko? Oya, byihorere. Hakumenya ukunda ifi sha. Asatagura iki? Menya ukunda ifi. Twagiye, twagiye, rimwe, kabiri, gatatu. Rimwe, kabiri, gatatu. Akwese pe, wamanuye amaboko ubure wazamura ibicyuho. Rimwe, kabiri, gatatu. Uzabona uryana he? Rimwe, kabiri, gatatu. Subiza hano, subiza hano, subiza hano. Sakabakira bibaza Regis nta kuntu yabasigiraho, hari n'agasigayeho se? Hasigaye ubuntu wagira. Aha, ibi ni byo byiza. Hano ujya nabi, hano nta na penaliti iri bubeho, hano Ndava mu ujya mukino. nabi. Ariko reka. Oya, ntajya kuva mu mukino. Oya, reka nywa amazi, ndava mu Yego. Hano urya nabi ararya ya mahwa yose. Umuntu uri burya nabi hano, aha niho hantu hambere hagiye kugaragaza umuntu uzi kurya isamake rero. Twagiye. Reje bihagana n'uriya mutwe. Rimwe, kabiri, gatatu. Rimwe, kabiri, gatatu. Mwagiye. Regis arabimaze. Imana. Nagiye mbikora. Yarataniruse. Regis yarateruye. Reje, inshuro ebyiri koko. Uyu mukino wari ubushuti. Ubucuti gute se? Asa ubucuti kuri iyo ntera niwe wariye byinshi. Turebere Regis. Oya, Regis tumukuremo, tumukuremo, dukine turi batatu. Aradutsinze, aradutsinze. Tumukuremo, afite ibindi bintu akorera. Anywa amazi Uvuyemo umukino. wa. Anywa amazi. Uvuyemo wawe. Oya. Avuye. Avuyemo. Uvuyemo wenda nanjye nakoraho. Oya, ari kukabya, afite ibindi. Tubarire. Uvuyemo nywa Mutubarire. amazi. Twagiye. Rimwe, kabiri, gatatu. Mwese Oya. mugende kandi Uriya ngiye hasi uyu mwese mugende. We, we, we. Dore ko ari umukobwa. Ave, ave, ave. Dore iryo gufa ricire. Iryo kiye. Ngiryo hano ko. Ese ko mutari kurya ibitoki? Twagiye. Regis, jya mu kibuga. Mwegere hano hano. Ariko muranyibye, muranindije. Regis ntabwo ari Regis aragarutse rero, nta Regis arabima. Gusa kansifure nta kindi. Oya, ntabwo muri jye. Najyemo. Watsinzwe muri make. Oya, Regis arabimaze, yahaze n'abavuyemo nabyo. Garuke masi. Ni wowe nshaka. Garuka nyine ariko. Twagiye. Ariko Ngo munyamagare. Muzaniye. Baranyamagare. Wabaye. Ni uko afite imiti. Ntabwo uyu mukino ari jye wawutangije. Oya, Regis afite imitima Uyu nini mu mukino ni jye muvandimwe. wawutangije. Abandi bose Bara baje Niwe wawutangiye. banyika. Ubwo amabanga yawo yose arayazi. Ku bantu batabizi, Ngo niwe- DJ Pick ni Washyizemo umukobwa imiti wanjye. muri iriya fi kugira Pick ngo ni jye uyirye wenyine. wamubyaye. Ni jye wabyaye Pick. Mwaribe. N'abandi Kuko ariwe rero. wawutangije. Muri Urazanamo ikimenyane cy'uko ariwe Reka wawutangije. mbigishe, reka mbigishe ko no mukino ukinwa. Rimwe, kabiri, gatatu. Kunkurikirana wakinnye ibyawe. Yakinnye. Rimwe, kabiri, gatatu. Kanigire hasi. Abagore twebwe turi hejuru. 1 2 3. Ese ko twagumye hasi? 1 2 3. Sarikiro. Sawa, rekeye aho koko. Umukino se Mureke dutere penaliti. Ugiye kwisoza. Mureke dutere penaliti. Inkuru yaza kuba itari kumvikana. Ntabwo nariye urusenda ariko nicyo kibazo. Aho twanatera penaliti, reka mbanze Dutere ndebe penaliti. nimba hari ikintu hano cyavamo. Uhita uva mu mukino vuba vuba. Uvemo koko. Uvemo. Ubu nshaka guhita mbatera ipafu mwemera nkayiwuvamo. Ii, hari icyo se? Oya pe. Oya nta kibazo, nave mu mukino. Twagiye. Twakomeje va mu mukino. Hasigayemo ibitoki bibiri. Biriya bintu Inyama zimazemo. Ibitoki bibiri na coca. Ino ni coca cyangwa ni ikindi kintu? Ni coca. Ni amazi ari. Iyi ni kokayine. Ngaho. Kandi ndahita mugarukamo. 1 2 3. Mugende. Mugende, mugende. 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 Samu twagarutse, twagarutse. Sarekera. Rekera aho rwose nanjye ndawuvamo. Umukino wawe wabaye mu bwumvikane dushingiye ku kuntu twari ibingana twese, tuje kujya inama dusanga nta wariye byinshi kuruta undi. Dushingiye ku kuntu umukino wari fair n'ukuntu buri wese Dore ukuntu bari gutera penaliti. n'ukuntu ifi ishize abatekinisiye bakaba barakaye, ariko hashingiye kuko umukino wagenze ninjye wariye duke, niyo mpamvu nsa nk'uwarekeye gake. Samu yarabimaze. Tubaze kuganira. Hagaragayemo ubucucike bwinshi, hagaragayemo kutumvikana, hagaragayemo ubudasa n'ibiganza birutanwa. Ubu muri kumva. Hano hari umukobwa wariye cyane nk'umuntu utashobora kubona umugabo. Samu igihe cyararenze, abandi n'abapansiyo ni mu kurya. Amazi menshi yanywewe na Mukabijobija, byagaragaye ko Regis ari wari urusenda wenyine, bigaragara ko ndi umunyu. Bantu bangire mu nkunda mushyikira mungiriye muwe muyandikiye muri comment ngo Regis ararenganye. Ntabwo bakuzi sha, ntabwo bakuzi sha. Regis yariye nk'inzihiye. Ariko se umuntu nariye nihuta niyo niryanjomba. Ubwo se nariye gute? Sha Regi, ahubwo wowe ukuntu utamira useka noneho. Uratamira useka. Uyu niwo mukino wa mbere ubaye. Ngo niwariye n'urusenda akira. Nakojejeho. Aha, nangize ngo ururye. Uyu niwo mukino wa mbere ubaye uza utameze nk'uwa Argentine ndetse na Egypt. Ntiwagaragayemo ubushobozi bwa FIFA, ahubwo wagaragayemo ubushobozi bw'umuntu uri kwikorera. Ni umukino wagaragayemo abataka benshi, abadefanseri bakeya, aho uruhande rwose rwagiye ruryaho. Iyo koka yambihiye bishoboka ko izuba ryayikubise, nagiye kuyinywa itakiri koka. We nagiye kuyinywa, urumva ari koka iyo ngiyo. Ubundi uyu mukobwa habuzeho gatanga Imana imugira muhungu. Ubwo si uyu ni umukobwa unywa gutya abaho. Mbibutsa ko iyo ari projet ya mbere tugiye gusohora hano, indi izaziyikurikiye nkurikije uko munyikona abantu bitwaye. Habayeho amahitamo atandukanye. Projet y'ifi yagaragaye neza cyane kuruta ikindi kintu. Mbareka mbabwire. Kuri uyu munota tugeze ku munota kangahe? 20. Munota 20 hagaragayemo Sam agaragaye nk'umwataka ukina ku 9, ujya gutsinda ariko ndetse akanagaruka nyuma. Mukabijobija yagaragaye kuri 7, yakinye ku mpande cyane akunywa n'amazi menshi. Vestina yanyweye amazi akina kuri 4. Ku 8 niho nakinnye, umwataka akinye kuri 10 n'uyu mukobwa mwabibonye. Sasa rero nk'abantu bari kunkira sound mu maso, biri kugaragara ko abakameramani batishimiye ko umukino wagenze n'abatekinisiye ku majwi bagenda bashaka kuduhisha no kutatugaragaza neza. Ariko mbabwira ko umukino wabaye fair kuko urabona ko buri wese ari ibingana n'ibyundi. Haba hari umuntu mubona wabangamiye bagenzi be ngo tumuvugeho? Watubangamiye wowe cyane, wowe cyane Regis. Okay, tukatubaze Jizo ndareberaga. Jizo wareberaga inyuma. Wayibonye gute? Jizo sinarenganye. Oya. Nasanze hano hari umwataka w'umukobwa, ni umwataka Regis. Oya, ariko abantu ukuri njyewe nuko ari wo mwanya bari bankizeho. Ariko Regis njyewe batsindwaga cyane nkataka nyine nk'umuntu ugezweho. Ariko nabeshye ino fi yari iryoshye nakweshye. Iyi fi yo kwa Mr Chicken yari ubununusi. Noneho kuyirya ukayirya unayitsindiye, apana kuyirya par accident. Bayikugurira. Kuyirya uyitsindiye nta kukugurira. Nta kukugurira. Kuri cyo n'abanyarwanda bahisemo kuzatuza gukina umukino baduhitiremo icyo bumva tuzarya. Bazanyemo n'indimu. Baziye ko kubera ko iryoshye hari abantu babaye speechless. Nakubeshye ino fi kuvuga byanze. Ngiye mbere nari umutekinisiye ariko nahisemo kuza imbere ya kamera kubera ko naje gusa mfite impano yo kujya imbere ya kamera cyane. Yo kurya nyine. Hari ahantu Regis yageze ayora urusenda. Nafatanye na salade mbibona nyuma. Uri kumva? Yabana ariko ni danje. Reji, uzi ko no guhagarara byanze? Nuko mbona ashaka kunkubita Sha sound mu maso. Yesu we, none rero Wabibonye? Uri kurwana n'ibiki? Wabibonye? Kurwana yananiwe. n'iki wowe? Oh. Saudi? Samu, wabonye yafi? Ntabwo ikibazo ari icya sound, ni Kubera kurya cyane. yahaze. Kubera kurya cyane. No murisha abantu, mwereka ko mwahaze. Cyane kubeshya, nta kintu ndiye pe, ndabwiriwe. Umva rero. Nanjye nakubeshye, nta kintu ndiye. Ndabwiriwe, so ndiye iki ubu ngubu? Sha, nanjye nta kintu nafashe. Niba ari gutya amarushanwa y'ifi agenze, ndahiye, nzitabira ubusanzwe utaniteguye. Nta, tuzarya ihene. Muri comment buri muntu wese avuge. Abifuza ihene mu byandike. Ubwo ihene niho uzahaha. Turacyabona nimero ariko. Banavuga umuntu Turashyiraho na warushije nimero. abandi kurya Shyiraho na ariwe nimero ku buryo ariwe Regis. Umuntu nkanjye uburenganye mushobora kumushyiraho ay'ihene ni Wowe urenganye se? ukuri. Ukuri Ariko pe. kwa Mr Chicken bateka igitoki neza kwiri. Kiri hehe? Mbega igitoki cyari kiryoshye! Ariko cyari kirimo, mwakibonye? Icyo yari Samu yariye Ntabwo igitoki nakiriye. nk'umuntu uri kurya injugu. Igitoki se Yewe nta ngo ni Uburyo igitoki. yajugunyagamo. Nariye igitoki cyari kiryoshye. Mbese igitoki nakiriye sha? Oya, Reji, ntabwo bakuzi sha, abantu bakubona kuri kamera oya, ntabwo bageni ifitiye tugara dukeya no kurya byara. Ahubwo se Reba, ari Ukuri, kwishonjesha. muri muvandimwe wanjye Rekera aho kwishonjesha, hagarara neza uretse Ubona ndimbati, ariko buriya Oya, muhuriye kuri iyi fi. Oya, Ndimbati, Dukinanye Ndimbati we, urumva hari igikoko bita Uriya ndimbati arimo twakora umva, Ntabwo bishoboka. hari igikoko bita mokodo kimira inka yose kikayishyira mu nda. Na Ndimbati mbabona nawe ameze, nawe yasunika nka Fata ndimbati, ufate Zamura. Samu. Zamura cyane. Fata ndimbati, ufate na Regis baje muri uyu mukino. Ariko Samu ko ari Wakoraho. Eri, wabonye nariye. Reka nkubwire. Ntabwo Ndimba twakoraho. nturebe rero uyu nguyu ukunagana, uyu yatsinda Ndimbati. Oya, ntabwo. Uyu afitanye abinji mu nda kandi Ndimbati we ntayirimo. Ariko uzi ko ari byo, ashobora kuba Regis afitemo nyabingi. Ndabizi, afite n'ikintu mu mubiri. Utaha nzamusubiza nyabingi ngo zivemo ukadutsinda. Naba nari ndi gusangira n'abazimu kuko mwancuze. Oya. Ni ukuri kw'Imana. Reje, Kuko ukuntu mwariye Umva. mwese. Njyewe ni njyewe wariye ibiryo abagabo byinshi. batoya. Penalty mubuze umuntu Njyewe munyuranye. nariye ibiryo byinshi pe. Oya, Mwese njyewe reka munyuranye. nkubwire. Ibaze penalty mubuze umuntu muyamukaye. Abagabo bato. Foromina wayifashe. Ni wowe wayifashe mbere. Ahubwo nakubita inyako. Abagabo bato najyaga mbabona havuga nti bano bagabo wamukubita nuko ubonye, ariko umutipe ubonye urwasaya afite. Uzi ko n'amahwa yayamize? Noneho ureba inda dodo, inda wagira nani yagira. N'amahwa ageze aho arunama, inda buze aho ayishyira. Twabitsindiye. Nari nzi ko tugiye Ariko kwa nawe ntiworoshye wa mukobwa we. Oya, uyu mukobwa Abantu babonye Samu uyu mukobwa we afite utunwa dutoya. Oya, Samu. Ariko iyo asunitse turabumba ukagira ngo ni Samu mwamubonye gutya. Atera ino. Samu yari ari kurya. Reka, reka, reka. Wowe. Njye ntabwo nkunda ibiryo. Igitoki cyose wakiriye ngira ngo urapfuye. Ni Ntabwo inywero muzi tuzi. ibya Ibitoki ko ari iby'abagore, njye narya ibitoki Ni inywero by'umugore. tuzi. Ngaho nyumvira, nyumvira kandi yakiriye. Ibitoki ni iby'abagore wangu. Ntabwo Ntuzajya no kuvuga ngo njye ndya ibitoki. Samu ntabwo wabirebye. Oya, genda. Muri comment. Wese wowe uvuze ngo wariye ibitoki. Ariko Wese wabiriye. Oya, ntabwo ugenda umugore, abagore nibo bakunda ibitoki. Samu ku gitoki yaryaga nk'uri kurya ubunyobwa. Uzi ko wateraga inogo? Yavunaga. Yateraga inogo. Yabuse nkwibarize ikibazo. Ni njyewe ni wowe njye ndi wowe wazanye icyokere gutyo, umuntu ararya ukagira ngo ari guhangana. Sha, nabiriye, ariko n'ikigaragara dore icyokere cyandenze kubera kurya. Sha, amarushanwa aba ari amarushanwa, iby'ubuntu biba ari iby'ubusa koko. Sinabiriye. Wabiriye pe. Amarushanwa y'umunsi habayemo uburinganire, nta buriganya. Nta mugabo nta mugore. Hagaragaramo Twahuriye hamwe. ubudasa, hagaragaramo ubuhanga, hagaragaramo ubwenge ndetse na discipline ku ruhande rwanjye nivuze. Ubwo mu kurya Kuri discipline wowe. Mutubwire muri comment. Kuki wivuga ibyiza mu Discipline kwa mwanya? Regis. Umuntu wariye ibintu byinshi ko ngo mwabibonye, mumwandike muri comment, baraza kudukiza. Nta kibazo. Abanyarwanda Nta kibazo, Abanyarwanda Ye- mudukize. Channel y'Abanyarwanda, channel yo kurya, channel yo kurya ibiryo bihenze kandi bitandukanye, abantu birisha ubusambusa. Ntabwo ari Abanyarwanda gusa. Channel y'abadiaspora, diaspora wo muri aho mwaba muri hose, channel y'Abarundi, channel y'Abakongomani, channel y'abantu mwese bo muri Y'abirabura. Dr. Sam. Abazungu. Channel Dr. Sam TV. Channel Dr. Sam TV. Ako kantu gasubiremo, Reje. Ifi yari Ryagufa. Wongera ugasubiramo. Ryagufa. Uretse channel Dr. Sam TV. Yego. Ntabwo muri kureba ihwa riri kugenda rizamuka? Ubwo murumva ko Ariko twagerageje. warirutse. Oya, Iryo hwa riri ntabwo kuzamuka. Njye nzi ko tugiye kwa mureke soza, mureke. Ese we, Mureke. Ihwa riramwica. Mureke. Ko nta Kirako. mahwa arimo hano. Muretse gato. So rero, Bayariye, wowe ntiwaririye. Uretse Regis avuga. Bakunzi ba projet zacu, iyi projet yo kurya mwari mwarayikumbuye, abantu barazitangira zikabananira bakavamo. Twebwe ntabwo tuzigera duhagarara. Wapi? Twebwe turi abantu n'ubundi, iyi niyo komande tuba tuririye rimwe, nkurije uko twariye. Njye ndaburaye, wenda mvugiye abandi, nta kintu ndiye. Ubutaha wenda ejo nibwo Nimba ari nshobora- kuri aba burara, nanjye ejo nzaburara. Shaka. Ejo turajya mu makomande agiye atandukanye. Ngira ngo mubonye ko ku ifi hagaragaye ubuhanga. Buri ushobora kuturoga tumenya ngo uyu ni umunyacyangugu bitewe n'ukuntu ari azi kuroba ifi, akamenya umutwe. Yewe. Umutwe bawurya ni gute? Ifi iribwa Ab'i Rusizi rwose bazi kuroba ifi, Mana yanjye we! Umutwe do. Begeheye Rusizi. Ahubwo se amagufa? Ese we ninde wariye ubwonko? Ubwonko babuturikije, dore. Reba ubwonko. Amababa ari he? Ni Samu wari uri kuwurya. Amababa ari he? Njyewe? Nakubonye muri comment mu Reba bitubwira. n'inzara Ushobora zawe. kureba ukamenya ngo Reba n'inzara zanjye umuntu aturuka he Uramena, dore. utiriwe umubaza. Buriya ntuturuka i Rusizi. Mana yawe. Ukabaza gakondo yawe ni Ashobora kuba Mwebwe aturuka nimwe muturuka Gisenyi, aba Rusizi. Reka Regis akomeze So avuge rero nawe. njye murabizi ko ndi umukristu, gakondo yacu ya ndirimbo nk'uko ibivuga, njye ndi umukristu. Aho ndi hose uri umupagani, Oya, ko turakuzi Regis, Regis rwose. Wanabicuze n'iriya fi ishize. Eh, ifi ndiyeho gatoya, c'est vrai. So rero mukande subscribe kugira ngo mujye mukomeza gukunda ibintu byacu. Mwibuke yuko turi umuryango, turi Abanyarwanda, turi bene wanyu, turi abadiaspora. Nawe se? Uyu ni umudiplomate ku Dufitemo dufitemo Samu, tuba twabaranse. Kabisa. Samu niwe uhagarariye wa diaspora. Kabisa. Ubwo njye mpagarariye diplomate nk'ibisanzwe. Bakunda. Mumuvugiremo Dr Samu TV, niho Dr. Sam TV mudusanga. Niho mudusanga. Ego. Ushaka kumenya byinshi ku mudiaspora by'umwihariko, akaba mukandike ku ruhande Dr Sam TV. So abakunda ibiganiro byacu rero, hano nk'ibisanzwe iyi ni content yo kurya nshyashya, kandi akaba ari content mpuzamahanga. So ku ruhande rwanjye rero nshimiye abantu mwansengeye muvuga ko nubwo mbwiriwe nzarya ejo. Ciao ciao, ubwo n'abandi bababwire. Ciao ciao. N'abandi. Arabwiriwe ngo azarye. Nawe vuga. Bantu bacu mudukurikiye, nizere ko mwarebye ukuntu uyu mukino wacu wagenze. Urusenda Ariko rusigaye. njyewe igitoki nijye wakiriye cyose, ariko Mr Chicken, uzi guteka igitoki kabisa kabisa, uri uwa mbere. N'abantu mwese muzajyeyo kwa Mr Chicken, mujye kuryayo igitoki kimeze neza. Ijambo ryawe. Nawe gira vuba. Vuga, vuga. Abakunzi bacu mwakoze. Abakunzi bo kurya cyane. Oya, abakunzi b'agacano kagabura cana igabura, uve kuri twa tundi ariko ntabwo uri bunyirukane Yewe, kuri barakwirukanye. Vuga mu Cyangwa ko mutajya mwishunika izina ryayo. Inama y'Ubuzima TV. Iyi ni inama y'ubuzima. Inama ya mbere buriya ni ukurya. Buriya nicyo abantu Inama bajya bababwira y'Ubuzima ngo TV. Inama y'Ubuzima y'Ubuzima ngihari, TV. Ngo nshaka yuko ngo witwara gutya, uko wakitwara kose ubanza kurya. Niyo mpamvu mu nama tumaze tubagira muri iyi minsi twongeyemo inama yo kugira ngo mugire Imirire appétit, myiza. imirire myiza. Ntabwo wakora ku mugore atariye. Atari Ntabwo ntibibaho. wakubita umwana atariye. Banza ugabure. Ntabwo wabwira umugabo Ukubita umwana se biremewe? Ntabwo wabwira umugabo ngo jya Oya. guhaha utamutekeye. Ntabwo wabwira umugore ngo hindukira utamuhe. Ahindukira Murakoze areba heza. cyane. Ahindukira mu biki? Nyandikira, ntabyo navuze nyaboneka. Aha. Ubundi Inama y'Ubuzima TV tugira inama abantu cyane cyane kutwanga amadivorce mu ngo. Icyo turwanya Abagore bajya batekera bajye batekera abagabo babo ibiryo, ifi nk'iyi. Ifi. Nicyo dushaka kongeraho. Turabakunda cyane. Aha ni kwa kundi Dr Samu TV, umva, yo ntiyacano. Turabakunda uko turi kumwe hano, Imana iduhana imigisha. Amen. Bye bye. Ciao ciao.